Tujye mu kabari nkugurire byeri n'inkoko, ubu wakabaye wabonye ibisubizo hakiri kare. Ahubwo iyo uvuga gutyo nkarabe tugende. Ariko mama, nubwo uri umusitari bino ntabwo byemezwa, ari umwana boss uri kubwira gutyo mbese ndagusohora mu ndagusohora. Sister, wacha tukavugana. Sha, noneho dore ko abahungu b'abanyarwanda twihaze kabisa. Nubwo uyu ubanza arenze kabisa, azateretswa n'abaminisitiri n'abaperezida. Bimeze bite bana? Ah, salama chef. Wandibonye kabisa, nari nakubuze. Funke! Siwigeze ruterese. She what? Narumvise ngo wakatiye Miss Josiane, uramukatira. Uwo nguwo wamukatiye muri arena. Numvise ngo waterese John. Amahoro uwo naramukatiye barumirwa. Naho Naomi. Jesu! Uwo nguwo twifotozanyije rimwe gusa ni chance nari imuhaye. Ariko ubu ngubu muhinjiyemo marayika murinzi. Murinzi? Umushoboye, sinzi kabisa. Mu kino gipangu. Uwo mukobwa nkurikije ukuntu mubonye, ubanza ntacyo mwavugana, azateretswa n'abaminisitiri kabisa. Niwe minsi w'isi se bavuze? Wabona. Uretse nze mugireho njyewe. Sha musaza, ntahita nkwemera kabisa. Bizu. Uramutse ugezemo. Itonde nze ngeremo noneho wemere shumi yanjye. Uhagaze gato ndagaruka nkubwire. Ntaribi. Uretse mugereho. Ntaribi wowe Reka genda. mugereho gato gusa. Genda reka mbe nicaye hano. She what? Will you keep quiet? Uje gukora iki hano? Nje gushaka umusista wa hano. Uje gushaka umusista wa hano? Ariko man, ntabwo ndi kureba neza cyangwa? Hajya no bita Dizo. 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 Dizo comedy. Dizo Uretse nze comedy. ndamuzanye. Ndakwemera umva, niyo mpamvu muzanye. Nambonye kabisa. Ndamuzanye. Ngo bimeze bite se? Utavuga se nkukuyemo turimo wikorera gasi. Chai! Kundeba sitishimye. Utari kuvuga bebe bimeze bite? Gira ikintu cyuvuga ariko basi, ariko uri mwiza ewana ni we ba bisi numvishe bavuze. Ariko nyine nanjye ndi umusore w'ibogara uramuzi. Dizo comedy sujya umwumva se kuri za YouTube ujya umubona, ni umusitari bose baramutinya baranamwubaha. Urumva rero kuza kureba umubebe nkawe ewana ni ibintu bikomeye cyane, ariko nanjye ewana bambwiye ngo ni we misi w'isi bavuze. Ariko uranabikwiye kabisa, rero uri icyoketo. Ahubwo wambesire we igihe nareye mvuga nkahera ruhande nkavuga icyiciro cya mbere cya kabiri cya gatatu udasubiza, bivuze yuko ibyo navuga utabyumvaga. Njyewe ibi ni ibisigo ndi kuvuga, uri wateze urwo rutwe n'ibyo bitwi uri kugira ngo wumve. Mva, nuko nta gisubizo na icyo kibazo wambazaga. She what? Nta gisubizo cy'ibibazo nakubazaga wari ufite, ariko ubu iyo mba ndi kuvuga ngo tujye mu kabari nkugurire byeri n'inkoko, ubu wakabaye wabonye ibisubizo hakiri kare. Ahubwo iyo uvuga gutyo nkarabe tugende. Ariko mama, nubwo uri umusitari bino ntabwo byemezwa, ari umwana boss uri kubwira gutyo mbese ndagusohora mu ndagusohora. Kiwerewere. Namwe rero ngo mufite ba boss. Uriya mu boss wirirwa utaritse ikidigi hariya mu nda areba filime zasobanuwe na Sinya na Rocky. Yiyongeza byeri iyo afata iyindi, kuki ntanatekereze nibura ngafate byeri imwe iyindi ntayifate, agure ikiro kimwe cya kawunga gifashisha umukene muri iyi minsi ya corona. Yarangiza ngo mufite ba boss. Ngo mwarumvishe. Si Babiloni mwebwe. Umva. Weza. Yeah. Papa yavuze ngo ibyo wanjye byatuzengeje ni ibyawe. Uziko boss Abdul mubwire ko ngiye kuryita, ngiye kuri mufata ryihano. Mbese bwiyani. Bwiye. Ako uziko boss yanyirenza aramutse akubuze wowe. Uziko yatanyirukana hagarara aho ngaza kuboneka. Mba nugakitata cyamafe noneho ndapfuye kabisa, ariko reka nkwereke. Rero nkwereke. Hano hagiye kubera intambara, nimba ari iya gatanu, nimba ari iya gatandatu, nimba ari iya gatatu, ntabwo nzi intambara igiye kuba hano. Ariko izi si zabayeho zose, haba iya mbere, haba n'iya kabiri, n'izizaba nyuma. Iyi ngiyi igiye kuba hano niyo irurangiza. Ngiye kubakubita n'uwo mu boss wahamagaye nawe mukubite. Ndabakubita ndabice rwose. Ewe data mwe, ndabishe mwebwe rwose. Noneho ikindi kintu nshaka, mwavuze ngo murakubita ngo mwitwa mujya. Nshaka ukingura hano bakubita hari n'umufana. Icyo ushaka wowe? Bakubita hano hari n'umufana. Banzana hano ntabwo banzaniye ubusa. Jesu! Ukinya ngiye gukubita imbesire hano. Jesus is Lord. Nyagasani agira neza, reka niruke ntagwa hano. Umva mwebwe ndabica, utinya kwakingura hakingure mukubite hose. Umva nanjye. Cyangwa tuzi igiye. Bose aranyica isikigari we. Ibi ni ibiki? Umva. Mubwire ko yumvishe nabi, nta kintu cyabaye. Ngo numva nabi sha. Boss, ntabwo aribyo nawe nshaka kuvuga. Je vous sache maintenant très tôt matin. Vous comprenez? Urabyuka utaha, urataha. Hello, I'm people. Ni wa musore wanyu mukunda cyane Dizo and Metrezwi guturuka muri Dizo Comedy. Dizo Comedy turi abanyarwenya baje gushimisha abanyarwanda. Mudufashe mukande subscribe kuri channel yacu Inyungu TV, bityo muraba mudufashe ku buryo bukomeye. Nimba ufite icyifuzo cyangwa ikibazo ushaka kubaza Dizo Comedy cyangwa ushaka kudutera inkunga, hamagara kuri izi nomero. Dizo Comedy turi hano ku bwanyu, mudufashe mukande subscribe, musharinge video zacu, bityo muramufashisha impano zacu kuzamuka. Turi hano i Gisenyi twiteguye kwakira abantu bose badukeneye. Maître Zwi, inkunga ya mbere ni iyihe? Kanda subscribe kuri channel yacu Inyungu TV, udutere inkunga kabisa.